ni ibintu namenyereye cyane yuko bo duciyeho bose bahindukira maze bakambaza icyo nabaye iyo mbabwiye byose benshi bibakora ku mutima hari n'igihe duca ku bantu nuko twamara gutambuka bagasigara batuvuga rimwe na rimwe hari nk'igihe umwe aza akatubwira ati ko mugenzi wanjye ambwiye bino kuko byaba ari ukuri ndababwira nti yego rwose nibyo kuri twe ibyo ngibyo ni ibintu bisanzwe cyane namaze no kubimenyera gusejo bundi ubwo twajyaga ku ishuri nizeho mu mashuri yisumbuye kuganiriza abana bahiga narangiza ngatangira kubabwira inkuru yanjye uburyo barize maze bikabakora ku mutima nibwo namenye ko hari kuko inkuru yanjye ishobora kuba idasanzwe nibwo nongeye gutekereza cyane ku byabaye byose kuko nsanga kuretse nabo bibwira bakumirwa ariko nanjye ubwanjye sinzi niba ndabasha kwiyakira kuri byose niba nawe urimo kwibaza ibyo ari byo ufite amatsiko nk'ay'abandi bose reka nawe nyakumare ndagusuhuje kandi ngo ayikaze mu nkuru yacu y'urukundo ya none inkuru nashidikanya kuri buze kuza kugusigira isomo rikomeye cyane ry'ubuzima cyane cyane ryo gukomera mu gihe cyose utekereza yuko ibintu cyangwa ibihugezemo nonaha ari herezo rya byose nk'ibisanzwe ukaba ugiye kubana nanjye abayo Yvette Sandrine turi kumwe n'umuhuza Business and Training Center yo UBTC aho noneho hano wasanga barista igezweho kandi yuzuye ubwanga no kuvuga harimo kwiga gukora kofi ibyayi bitandukanye na jizu ubwoko hanyuma kanongererwa gukora ibiva ku ifarini byose muri UBTC kandi twanatangiye amahugurwa y'isomo rimwe rimwe kwaryo aho wakwishyura umunsi umwe maze ukigishwa gukora kimwe mu biva mu ifarini nk'umugati chapati isambusa gato n'ibindi nk'ibyo ibi byose bikaba biniyongeraho kandi indi myuga itandukanye irimo nko gusiga amarangi guteka itangazamakuru gukoresha imbuga nkoranyambaga aho ibyo byose bitunafashwa kubibonera akazi UBTC ushobora kubasanga i Nyamirambo aho bakorera cyangwa se ku bindi bisobanuro ukabahamagara kuri izo telefone ino nkuru yacu y'urukundo tugiye kuyibwirwa n'umukobwa witwa Lynn aratangira agira ati amazina yanjye na Lynn navukiye mu buzima ubuzima buraho ngaho busanzwe muraza kunyemerera gato maze mu kubabwira inkuru yanjye y'urukundo mpere gato yakuye ubuzima bwanjye nari umukobwa wakundaga kwireba cyane mu ndorerwamo nkakunda cyane kwita ku ruhu rwanjye nka kimwe mu byo nakuze nkurikiza mama uruhu rwanjye rwo mu maso nakoraga igishoboka cyose ariko kandi cy'umwimerere cyari gutuma uruhu rwanjye rusa neza tukiri hano mu buzima bwanjye bwose kugeza umunsi nza kuza kubabwira nta na rimwe narisize amavuta atarayinka kandi mukoga nogaga amazi asa neza ni kumwe nyine ubukunda kugira uruhu rwiza cyane kuri njyeho rero byari nk'indwara yo kwitaho kandi koko narwo uruhu rwarankundiye rwose ruba rwiza cyane ubuzima nari mbizi yuko isaha n'isaha bushobora kurangira cyangwa se nanone nanapfa ku bw'ibyo rero nagerayezaga kwitaho byose bishoboka ngakora imyitozo ngororamubiri mbese nari ikundaga bya bindi bihagije mu gukura data yitabye imana mfite imyaka 12 gusa nubwo nari nkiri mutoya ndibuka yuko muri byinshi yakoraga yakundaga gukubita mama akamuhohotera data yari umusinzi yari umugabo wajyaga mu bandi bagore yewe nijoro yapfiriyemo batubwiye kujya kumutwara mu nzu yari yaguyemo aho niryo joro yari yararanye n'umukobwa bano bombi basinze banyweye inzoga zirengeje urugero mu byukuri rero gupfa kwa data ntabwo navuga ko bitambabaje byambabaje kuko nyine nari mbuze igice cy'ubuzima bwanjye umubyeyi wanyibarutse ariko kandi nanone numvaga yuko mama abonye umutuzo n'amahoro ko ari ibyacu bigiye guhinduka maze rwose bikagenda neza ibi koko ni nako byagenze kino gihe mama yahise abona akazi keza cyane mama yari umuhanga cyane anakora buri kimwe cyose nubwo papa kiriwe yamuteshaga umutwe mama ariko yari umugore mwiza waruzi gukora kugira ngo umuryango ubashe kubaho yarambwiye ati mwana wanjye Lynn ubu ngubu ninjye nawe ubuzima bwanjye bwose bugiye kuba wowe ati kandi humura ntacyo uzamburana uziga amashuri meza uzagira ubuzima bwiza ibyo mama yavugaga nanayibonaga kuko nta na kimwe atakoze ubuzima bwanjye bwagenze neza kubera we ubuzima bwanjye bwose bwagiye ku murongo kubera mama mama yarankundaga yampaye buri kimwe cyose gishoboka ibintu byose nagombaga kubona yakoze uko ashoboye maze ndabibona
kaga inda yaterwaga na data nubwo nyine yari yaragerageje kukamisha ubwo data yarakiriho ariko nubundi icyo giye cyose narabibonaga gusa muri kino gihe byari bitandukanye mama wanjye no ngiye kumubona mu isura nziza umubyeyi wishimye nari nkiri umwana ndibuka ukuntu yavaga kukaza mpobera ambwira ko ndi urukundo rw'ubuzima bwe ko yanapfa kubera njye kenshi mama wanjye yaragiraga ati mwana wanjye ni wowe nagize umugisha wo kubyara rero nzagwa byose uzakenera kimwe mu byiza nibuka mu gitondo ahantu ku rukuta rw'inzu yacu mama yari yarahashyize miruwari nini cyane yarazaga maze twembi tukireba maze mama akavuga amagambo menshi yo kudutera imbaraga njye nawe ati nubwo ubuzima bwakomera tuzakomera cyane kuburenza ati ntacyaduca intege turi abana b'Imana tuzabaho neza mama yanongera kandi magambo meza y'urukundo ndebera mu ndorerwamo ye akambwira ati mwana wanjye ndagukunda nanjye nkamusubiza nti nanjye cyane kenshi yo ndimo kubwira abantu ino nkuru yanjye benshi bagira amatsiko bakambaza bati kuri gukomeza gukoresha yankoreraga cyangwa ngina mama twakoraga byaje kugenda bite nibyo kuko ubuzima bwanjye na mama bwaje guhinduka nako n'ubuzima bwanjye bwaje guhinduka ubwo buzima bwose bwiza wumva nabanyemo na mama nuze kugira ngo twabubanyemo igihe kinini kuko twabubanyemo imyaka ibiri yonyine ubwo nari maze kugera mu mashuri yisumbuye mfite imyaka 14 ndi mu wa kabiri mama wanjye yaje kunsura nk'ibisanzwe tugirana ibihe byiza ibyo ngibyo byari ibintu bisanzwe cyane guhera ku bayobozi kugera kuba twiganaga bari bazi umubano wanjye na mama icyo gihe mama tashye umunsi wakurikiye nibwo ari matrice yaje aho twararaga mu rukerera kuri njye n'ubundi iryo joro ni nkaho ntari naryamye muri njye numvaga ntatekanye na mba naribazaga nti ni cye kintu cyambayeho ntazi kirimo kirantera gutuma numva ntatekanye muri njye ari matrice ubwo yazaga yarampamagaye ati ali nashidukiye hejuru nti karama ni matrice ati byuka woge wambare uniforme zawe hanyuma unsange mu kigo naramubajije nti habaye iki yarambwiye ati igira vuba amazu yitubanguka naribajije nururukerera kumbyutsa gutya animatrice ubundi uvuga nabi arimo arambwira neza byagenze biti narabikoze nuko ndazamuka musanga mu biro bye gusa mu kugeramo ntungurwa cyane no gusanga ari kumwe n'abandi bayobozi prefet animateri ndetse na master bose bari bari mu biro nahise mbona ko hari ibintu bidasanzwe byabaye naribajije nti ikosa naba nakoze byatuma nirukanwa burundu nirihe kuko nta kindi kintu bari kuba bagiye gukora kitari ukunyirukana burundu mu mutwe wanjye ibyo nibyo niyumvishaga gusa ibyo bambwiye n'ukuri ntabwo nari mbyiteze na mba prefet yaranyegereye animatrice wamfata ukuboko mbona asa nk'uwanatangiye kurira cyangwa afite hari ikiniga master yaravuze ati ndagusaba gukomera kuko inkuru iranga ntabwo ari inkuru nziza tugiye kukubwira yabivuze asa nk'uri kuntegura mbona nawe afite ubwoba narababwiye nti n'ukuri ntabwo nzi icyo muzi ko nakoze ariko rwose ndarengana master yarambwiye ati uri umwana mwiza uri umwana ugira discipline twese turabihamya ibyo tugiye kukubwira rero nuko mu muryango wawe habayemo ikibazo njyewe umuryango ngira se nta muryango nzi mfite mama wanjye gusa n'abandi bantu bo mu muryango bo hirya ntabwo tujya tuvugana ibyo nibyo nabwiye master master yarambwiye ati n'umuntu ukunda cyane kandi natwe twamukundaga kuko aha nta bindi barakomeza nabonye ku bintu ndi kumva bitoroshye kandi ko biremereye ntangira kuzenga amarira mu maso master ati umubyeyi wawe ubwo ejo yaravuye hano naravuze ni master rekiraho ngaho ntago nshaka gukomeza kumva master yarakomeje ati imodoka yararimo yagonzwe n'igikamyo shoferi wayo ndetse na mama wawe bari mu bahise bitaba imana aya makuru twamenye mukanya rwose nka saa 8 ano masaha abiri urimo kubona kuko urabona ko twakubyukije saa 10 twari tukirimo kubyakira ndetse no kureba niba koko ayo makuru ari ukuri narebye master ndeba nabo bayobozi ndababwira nti oya mwibeshye ntabwo ari njye mwari mugiye kubwira ayo makuru mama wanjye ntabwo yapfa ntabwo bishoboka
amarira yakomeje kumanukaho cyane nti master ibyo uri kuvuga n'ukuri ubwo master nari mbonye nta kindi agiye kuvuga naravuze ntabwo ibyo ngibyo bishoboka bano bayobozi nawo mu byukuri bari bababaye cyane animatrice we yarari maranarira yari yababaye yari n'inshuti kandi ya mama byarandenze mbona ko hari bya bintari ukuri nirekuza animatrice ntangira kwikubita narinzi ko ndi mu nzozi narasohotse mfungura umuryango kugira ngo ndebe hanze nibyo ndi kubona ari ukuri kuko nsanga n'ukuri nafashe ikaramu yarawo nshaka kwijomba kugira ngo hari nkanguke ariko kandi ibyo ngibyo biranga niba mu buzima bwawe warigeze kubura umuntu ukunda wabasha kunyumva hano abayobozi ntacyo bongiye kuvuga kuri mama ahubwo master yarambwiye ati turahari cyane icyo ushaka cyose uraza kuza kutubwira nahise mbabwira nti niba mutari kumbeshya reka tujye kureba aho mama wanjye ari prefe niwe wabasabye ko nyine twahita dukomereza ku buruhukiro bw'ibitaro muganga kimbona ati uyu niwe mwana se bati yego muganga yahise abajyana ku ruhande ababwira gahoro ariko n'ubundi nabashaga kubyumva yarababwiye ati ukuntu umubyeyi we yabaye ntabwo twakwemera ko umwana ungana gutya abasha kubireba byaba ari ukumuhahamura animatrice yaragikomeje kurira ababaye ari nako bandi bayobozi bamuhoza nanjye ariko nyikomeza kubareba ndetse no kubitegereza ngo menye ibyabaye aha rero nibwo negereye muganga ntarimo kurira na gato ndamubwira nti muga tugende unyereke mama wanjye muganga ati ntabwo rwose byashoboka ati urabona mama wawe nti muga ndashaka kureba mama wanjye muganga yaranyitegereje arangije abona koko ntabwo ndimo ndarira ndetse ubwo bwari burimo buracya byari bimaze kuba ngo mu masaha 12 muganga yaranyegereye arambaza ati urumva ukomeye naramubwiye nti ndakomeye cyane kandi ninge muryango wa mama gusa rero ngomba kumubona twaragiye aramunyereka ntabwo koko ari gupfa kumumenya yarakonje cyane bidasanzwe ari hasigaye ari hazima ni biganza nibyo nafashe nibwo nemeye koko ku mubyeyi wanjye yamaze kwitahira ibyakurikiye birumvikana ni impinduka zidasanzwe z'ubuzima bwanjye ubuzima bwanjye bwarahindutse mu rugwego ntabasha kukubwira nyuma yo gushyingura mama umuryango natekerezaga yuko bazamfasha baraje ahubwo nibyo twari dutunze barabitwara biyandikishije imitungo yose y'umuryango wanjye kuko rero nari nyiri mutoya ntazi nibirimo kuba uretse wenda inzu twabagamo gusa yanze mama yari yaranyanditseho yaranampaye ibyangombwa byayo nta kindi kintu na kimwe nari nzi kijya mbere mu bijyanye n'imitungo y'umuryango wacu kandi niyo nari kuba nkizi ntabwo nzi icyo nari gukora kugira ngo byose mbashe kubigumana nabo bantu bo mu muryango wose babishakaga ku ishuri abayobozi bakomeje kunyitaho bamba hafi animatrice ambere inshuti magara abanga mama wanjye wa kabiri yanyumvishije yuko ubuzima bushobora gukomezana nyuma yo kubura uwo nkunda kandi koko ntabwo nashakaga kuzakuza mama wanjye isoni animatrice yakomeje kunyibutsa iby'ubuzima nsanzwe nkunda birimo gukora siporo no kwita ku ruhu rwanjye nka kimwe mu byo yari azi nkunda gukora yakomeje kunyereka yuko nubwo ubuzima bwanjye bwavuyemo ikintu gikomeye ari cyo mama wanjye ariko ngomba gukomeza guhatana kandi ko kumuhesha ishema ryiza ndetse no kumuhesha agaciro ubuzima bwanjye urebye bwongeye gusa n'uba buzima ariko kandi ntabwo naburaga gukumbura mama iyo natahaga kenshi animatrice yarazaga tukaba turi kumwe cyangwa se kenshi nkanigumira ku ishuri hanyuma tukajya kureba inzu y'iwacu uko byifashe ari nako bayikorera amasuku iki kigo n'ubundi nicyo naje gukomerezaho no mu wa kane nkomeza kwiga kandi kuko rwose nkomeza kugira amanota meza ubwo narigeze mu wa gatandatu wa mashuri yisumbuye animatrice yaje kujya hanze kuko yashakanye n'umunyamahanga ahangaha nanjye ngo naje kwerekeza muri kaminuza nyuma yo kurangiza amashuri yisumbuye muri kaminuza muri etide nakundaga kuzamura amakayi ntabwo nakundaga kuzamura mashine ariko kandi nari mfite registre nini yaririmo ibintu byinshi binyibutsa mama yaririmo amafoto yaririmo amagambo n'utubaruwa yanyandikiraga nyiri umwana iyo rero namaraga kwiga byose byarangiye kuko njye nabaga mu kigo nibwo nanasomaga amagambo ya mama nkareba amafoto ye kenshi nkibutsa ibihe byiza byanjye nawe ntabwo nifuzaga ko hagira umenya byose byanjye n'umubyeyi wanjye kuko namuye nashakaga yuko bangirira
numvaga yuko atari nge gusufita ibibazo bikomeye mu by'ubuzima ahangaha ku ishuri rero ndiye no mu mwaka wa mbere nibwo ubuzima bwanje nanone bwongiye guhinduka mu bundi buryo ntatekerezaga hano mu mwaka wa mbere iyo nasohokaga mu ishuri hari umusore twakundaga guhurira mu muryango we yabaga yinjiye yabagaje gukorera etide mu ishuri ryacu kuko ntabwo ari ryo yigagamo yewe yari no mwaka wa nyuma wa kaminuza yaragiye gusoza ngo agende uyu musore wazaga amasamwe nkayo nge nabaga nsohokeye buri gihe twahuriraga mu muryango buri munsi nashakaga kumuvugisha gusa nkaburaho mpera kandi nayibonaga yuko nawe ari gutyo bimeze umunsi umwe naravuze ni reka nze kwisigishwa ikayi yanjye maze nze gusubiramo nyuma ndebe ko namuvugisha iki gihe koko niko nabigenje nuko ndangije ibyo koko ndabikora nasubiye mu ishuri kureba yakayi yanjye nsanga yicaye inyuma mu ntebe ikayi narayirebye ndangije ndayibura narahindukiye koko ntabizi niba yifite mfite n'impungenge zigaragara ndamubaza nti hari ikayi yanjye waba wafashe aka kanya ahita yizamura ati ngiyi nahise mubwira nti sha urakoze nari nayibagiwe urakoze cyane yayishyize ku ruhande ndagenda ndayifata atarimo no kundeba mu maso namba mu mutima ndi kwivugisha ni uriya muhungu nari ngiye kuvugisha ashobora kuba niyemera ntanubwo ashobora no kundeba mu maso ubundi sikaye yanjye yayivanye mu mwanya wayo ayijyana hariya mu biki gusa nyine ibyo birumvikana nari ndimo kubyivugisha mu mutima maze kuyifata ngiye gutambika ngo nsohoke ngiye gufungura umuryango yahisamo amagara atali nsanga aracyari kureba mu mashini ye ndangije ndavuga nti urampamagayera atari kundeba nanone ati none se kugiye ko ndeba usohoka ntabwo mu by'ukuri washakaga kumvugisha narasetse nti nshaka kukuvugisha gute se ko ahubwo nari nibagiwe ikayi yanjye yarasetse ati nibyo iyo kayi waruyibagiwe yahise noneho andeba mu maso umusore ufite amaso meza igikara cyiza uruhu rudasanzwe ubwo ariko sinibagirwa no kubabwira ko yahumuraga buri gihe numvaga namwegera nkumva neza uko ahumura ubwo nahise mvuga nti okay narakomeza yahise ambwira ati erega nanjye nabishakaga ndetse cyane nashakaga kukuvugisha iyo kayi yawe ndabizi nta na rimwe wigeze uyibagirwa kandi kenshi duhurira mu muryango biroroshye cyane nitwa Mike reka tumenyane nahise nseka ndangije ndavuga ni okay Mike nitwa Lynn ati naguhamagaye njye w'izina ryawe ndarizi ndabizi kuri ryanjye ntaryo waruzi si byose ku mutima naravuze nti Mike urumva nakuzi kweri umuntu abakobwa bose bahora bavuga nyine urumva hari ukuntu naba nakuzi ibyo nyine nayivugiraga mu mutima ndangije ndavuga ni okay nanjye nashakaga kukuvugisha nibyo nashakaga ko twavugana gahe gatoya Imana ishimwe ko bibaye yahise ambwira ati washise ukicara hano ni none se ntabwo ndibuze kuba mbabangamiye ku masomo yanyu Mike yarasetse ati oya ntabwo uri buze kumbangamiye kandi uyikomeza kwivugishwa ngo mutubangamiye mutubabaje nibiki nitwa Mike ndi umuntu umwe nujya kumvugisha ukoreshe umuntu umwe naravuze ni okay nta kibazo nahise nicara njyewe na Mike turavuga turaganira ibintu byose wabonaga ari nkaho nge nawe dusanzwe tuziranye twaravuze turamenyana turaganira nanserereza arambwira ati ntabwo nari nzi ko umuntu ashobora gusiga ikayi kugira ngo aze kugaruka kuyitoresha kugira ngo abashe kumvugisha naramubwiye nti nta kundi kuntu nagombaga kubigenza nawe waratinze cyane kumvugisha Mike yarambwiye ati wowe wagombaga gukora uko ushoboye kose ukamvugisha kandi ukamvugisha mbere y'uko mbikora kuko urugendo rusigaye ndabizi yuko ari njye ugiye kugorwa twarasetse turaganira saa munani zitugereraho tubona yuko koko tugomba gutandukana maze nkajya kuryama nawe akagenda aho nararaga rero muri rumu yanjye nararanaga n'umukobwa witwa Nikki uyu nguyu yari inshuti yanjye nakwita ko ari magara impamvu twari twaratangiye kurarana nuko twari twariganye muri segonderi rero mu kugera hano twatangiye kuvugana kandi nawe yari yarapfushije nyina numvaga yuko rero twembi duhuje ubupfubyi ari ikintu kizatuma twembi duhuza
Niki ubwo nari mvuye mu ishuri icyo gihe nari mfite amashyushyu yo kumubwira ibyanjye gusa kino gihe ntaranamubwira ibibaye yaranyakiriye arambwira ati umva Mike yarakiri mu ishuri ryawe natangiye kwisetsa nzi ko wenda hari yabikunze ngiye no kumubwira byose ngiye gusha yarakirimo ngiye gukomeza mita nibuka ijambo mama yakundaga kumbwira ati yubanze tuzu banze utega amatwi umuntu mbere yo kuvuga byinshi nahise mbaza Niki nti kubera icyo bimbajije se ati umfasha uriya muhungu udashaka ko azankunda uriya mutipe ntabaho numuhanga iwabo numvise ko barenze ati kandi kirenze uziko azarangiza yitajya gukomereza hanze ati noneho ubyumve azagaruka gukora inaha ahembwa amamiliyoni Niki mu byukuri nari mbizi yuko ari umukobwa ukunda ibintu wikunda cyane unafite imico imwe n'imwe nge nawe tutajya duhuza ariko kuri no nshuro bwo numvise biri ku rundi rwego nahise numva noneho binanyobeye ukuntu nanjye numvaga nishimiye cyane Mike ariko kandi Niki uwo nakwita inshuti yanjye magara akaba ari gutyo bimeze nawe nyine yishimira uno musore naravuze nti ubuse nitugiye kuba abakobwa babandi bajye barwanira umuntu wo gukundana nawe koko mana mfasha bino bintu rwose birangirire hano icyo giye nahise njya koga mu maso ndaza ndisiga maze nikati ariko sha wiyitaho wa mukobwa we uziko isura yawe ntanagahirika yirimo we narasetse nuko ndamubwira nti ese kuri kubivuga nkaho usanzwe utabizi nabwo uziko uruhu rwanjye nkunze kurwitaho buri munsi twararyamye hanyuma rero umunsi ukurikiye Mike noneho yaje imbere yuko mva mu ishuri anjomba akantu mu mugongo ntaza kariko maze ndikanga ndahindukira turongera nge nawe turaganira kino giye mu kuganira ntabwo nibukaga yuko Niki yambwiye yuko amukunda kuko nababeshye nanjye Mike naramwishimiraga ariro twarongeye turiganirira mbese turishima ambwira amakuru y'uburyo agiye kurangiza mu mezi make agahita ajya hanze akimara kumbwira rino jambo nibwo nahise nibuka yuko Niki yari yambwiye yuko yishimira Mike tanibuka n'amakuru yose ko Niki asanzwe yazi nahise nikanga nti shareka nje kuryama burije ubwo turi kumwe na hejo nawe byaramuyobeye aramirikiza mfashe mu kiganza tugeze aho tugomba gutandukanira Mike arampobera ndamanuka ndangije njya kuryama Niki akimbona nabonye yuko yahindutse mu maso ati Mike ariko nanone mwari muri kumwe naramubwiye ni yego twari turi kumwe atariko nawe hari ushobora kumukunda nabuze icyo mvuga gusa ndavuga nti reka noroshye bino bintu mvuge ko nakunda Mike kandi nubundi Mike nzamwikuraho ni ibintu byoroshye nta ni ibintu birenze biraba hagati yacu naramubwiye nti shaniki ntabwo Mike mukunda ni inshuti isanzwe akunze kuza kundeba nta bindi nikayisa ambwira ati erega mba mbabona mu idirishyo nsohoka muri class yanjye ngiye kuryama mbabona mureba ni ibintu ntazi naramubwiye nti humura n'ukuri nta kibazo nta ibyo bintu ntabihari ntabyo umunsi ukurikiye nahinduye ishuri nsanzwe nkorera metide ntabwo nashakaga yuko Niki yakongera akatubona icyo gihe nyamara Mike yaranshakishije amashuri yose arazenguruka y'ikigo maze nsanga mu ishuri nayo ndimo ndigiramo impumuro ye natangiraga kuyumva ataranatangira kunyegera nyimara kumwumva narahindukiye maze ahita nsangaho narindi ati ko wahinduye aho wigiraga se n'amahoro naramubwiye nti hariya hansakurizaga ati Aline ndabizi impamvu yatumye uhindura ni Niki uriya mukobwa ntabwo twakunda nareka nkubwize ukuri ni Niki watumye uza kwigira hano kandi ndabizi neza yuko yakubwiye ko ashobora kuba nyishimira ntabwo nzi byo muganira ariko nge na Niki twaraganiriye namaze kumubwira ko nge nawe bitashoboka ati kandi kirenze ibyo nge nawe turi inshuti none se niba umukobwa nkunda kuki yakubuza ko tuba inshuti niyo twadukundana ko kurumva hari ikibazo Mike yarakomeje arambwira ati kindi kandi humura mvuye kureba Niki maze kumubwiza ukuri yuko bitashoboka bino bintu abakobwa bose ntabwo yabankuraho ntanubwo nemerewe kugira umukobwa w'inshuti se Mike ni ibiki wakoze yarambwiye ati Ali turi bakuru ntabwo turi abana bo gutegeka uko wishakiye ngo ucishwa aha cyangwa hariya niba njyewe nawe tuvugana nta kintu bidutwaye ninde wakabaye atubuza Mike koko ibyo yavugaga birumvikana gusa namubajije ibyo yabwiye Niki kugira ngo mbashe kumva Mike yarambwiye ati
namubwiye ko nge nawe tutakundana kuko nayo mubwigiye kinini gishize nanamubwiye kandi ko nkwishimira kurera atagomba kumbuza ko tuvugana cyangwa ngo nawe yabikubuza nagize amatsiko y'ibintu Niki ashobora kuba yamubwiye nti none si yagusubije ngo iki Mike ati Niki nta kindi yari kuvuga arabizi ko nge namubeshya kandi ko najya mbeshya umuntu numwe namwibikije ko nayo mubwiye kenshi ko nge nawe tutakundana rwose nawe arabizi namusabye kwirinda rero kugenda mu bakobwa bose tuvugana barimo nawe ababuza gukomeza kuvugana nanjye naratunguye cyane numva nanone ngize ubwoba gusa Mike aranyegera tuje ati we ntushaka ko tuzongera gukomeza kuvugana na rimwe urumva wifuza koko ko ibyacu byarangira uyu munsi naramubwiye nti yego ndashaka gukomeza kuvugana nawe ndetse no kukumenya Mike ati ngwino tugende none mu ishuri ryawe wihindura usanzwe wigira ngwino tugende nta kintu bitwaye kuvugana nawe ni ibintu biri simple cyane Aline nta kintu gikomeye cyane kibirimo na kimwe twasubiye mu ishuri ryanjye hanyuma rino joro mu gutaha Niki nasanze yaryamye nubwo yararyamye ariko ntabwo yarasinziriye naramwegereye mbona mu maso ye hatutumba ibintu bitari byiza ariko agakomeza kunyereka nkaho nta kibazo gihari naramwegereye ndamubwira nti reka nkubwire byose reka nkubwize ukuri nishimira Mike kandi n'ukuri sinari mbizi nisanze niyumva gutya ndamutse ngiye kukubwira yuko rwose Mike mwanga naba nkubeshye gusa ntabwo nabyita urukundo ariko rwose ndagusabye ntuzanyange cyangwa se ngo wumve yuko nge nawe turi mwihangana gusa narone niba wumva bikubangamiye mbwira none aha ngaha bihite birangira nahitamo waho guhita muri ya musore Niki naramubwiye nti kandi Niki umbwize ukuri kukuvuye ku mutima niwumva bikwiriye none aha ngaha yuko ndi buze kureka Mike ndahita mureka rwose nta kibazo ariko kandi numva nta kintu bigutwaye kuba nge nawe twakomeza tukaba inshuti ndaza kubikora Niki yarasetse aterega humura sheri ntacyo bitwaye Mike ubwe nawe yaje kunyirebera uziko yanyihanangirije di uziko yananyihanangirije yambwiye ngo ni nkuveho da se yabonaga nakubuza ko muhura oya nta kintu bitwaye humura nta kibazo mukomeze muvugane mu bicuti umva niyo mwana akundana se ko ntaribi erega nta bikomeye none se Mike ntabikomeye nabyo Niki mukumbwira bino amagambo yavugaga narayibonaga yuko atandukanye cyane n'ibyo arimo gutekereza nibwo rero nahise mvuga nti ahari byiza n'ukureka Mike nkabanza nkategereza maze Niki akabasha kwiyakira mu minsi yakurikiye Mike rwose naramuretse ndetse ndanayimubwira mu bwiza ukuri Niki ijoro rimwe yaraje arambwira ati umva uziko mfite sheri kino giye yanyeretse undi musore maze mukumbwira ibyo uwo musore arambwira ati uno musore wabo nabakire none ureke Mike wambwiraga byonyine reba kuba yiga hano uza amafaranga afite uza imodoka atahamo maze we nta nubwo aba mu kigo Niki yaransobanurira hanyuma mwereka yuko mwishimiye ariko kandi ndamubwira nti niba ari rukunda umuntu ni byiza ko wamukunda ari ukumukunda nyakumukunda atari ugukurikirana ibintu ufite Niki yaransetse arangije arambwira ati ibyo n'ibyawe ari njyewe ntabwo izo gahunda zo gukundana ibintu by'abana arizo mba ndimo mba nishakira umuntu ufite ifaranga ibyo bindi ibyo n'ibyawe ntabwo ari ibyanjye ijoro ryakurikiye mu gitondo byari bisanzwe yuko njya muri siporo narabyukaga nkajya kwirukanka mbere yuko tujya mu ishuri uyu munsi mvuye kwirukanka nagiye kumva numva umuntu andi inyuma mpindukiye nsanga ni Mike twari twaraganiriye yari yarambwiye yuko akora siporo ubwije gusa natunguye no kumubona muza mu gitondo uyu munsi naramubajije nti si wambwiye ko ukunda siporo za nimugoroba kubera icyo wakoze za mu gitondo uyu munsi Mike yarambwiye ati ntabwo nshobora kukureka Lee nta kintu na kimwe cyatuma nkureka ngomba gukorana nawe siporo ahantu hose ujya nzahajya nubwo wambwiye yuko udakeneye ko nge nawe tuvugana nibyo koko narabyubashye ariko igihe cyose uzaba utarama impamvu yumvikana igihe cyose atari wowe bizabivuyeho ntabwo nzakureka iki gihe nese ntekereza ko n'ubundi iryo joro Niki yaranyeretse yuko afite sheri maze ndavuga nti nta cyambuza kongera kuvugana na Mike n'ubundi ibyo twavuganaga byari ibintu bisanzwe icyo gihe iki gihe twarongeye tuba inshuti zikomeye nza no kugera igihe mubwira amateka y'ubuzima bwanjye ndetse mubwira n'ibya mama ibintu ubundi ntari narabwiye undi muntu wari we wese niwe muntu nanabwiye yuko inzumbamo mu rugo ari y'intunze ko bapangaye banyishyura ndi ku ishuri iyo rero akaba ariyo ngira Minervale nanamubwiye yuko iyo ntashye mba muri annexe
mu gitondo twahuriraga mu kwirukanga muri sport hanyuma nimugoroba tugahurira muri etide twaraganiriye na wambwira ubuzima bwe bwose turamenyana cyane ku buryo abantu benshi bari bazi uko nge nawe dukundana ubuzima bwakomeje kuba bwiza ku ishuri gusa igihe cyose nikinabonaga ntazi uburyo arimo kundeba gusa ariko ntabwo natekerezaga byinshi nahitaga numva ko ari bya bindi bisanzwe byaniki nyuma y'ikizamini cya nyuma cy'uno mwaka wa mbere ubwo nari ngiye kujya mu wa kabiri Mike yarantumije arambwira ngo ni nzamuke byari nka saa 12 z'umugoroba narazamutse nsangano yantegerereje yicaye ku ntebe yari iri hanze nanjye naricaye maze Mike arambwira tuje cyane ati urabizi ko iyo ari wo munsi wa nyuma turi kumwe nge nawe hano mu kigo twitwa abanyeshuri naramubwiye nti uzi ko ari byo Mike yarambwiye ati ni nawe umunsi wa nyuma twakoze sport ikitwa abanyeshuri ngewe nawe turi kumwe hano mu kigo ibyo nabyo urabizi naramubwiye nti uzi ko ari byo Mike ati ni nawe umunsi wa nyuma nari buze kuza kukureka ngo ugende ntavuze ibyo ntekereza Mike ati umutima wawe umunezero ugira kutiheba nubwo wagize ibibazo imico yawe myiza ndagukunda kandi n'umutima wanjye wose igihe cyose nge nawe tumaranye ni igihe kimbera kiza bikomeye nicyo gihe gituma numva muri nge ntekanye ntabwo nshaka gutekereza ubuzima bwanjye utari wabuzamo numva ngukunda n'umutima wanjye wose kubivuga ndumva ari ibintu bisa nk'ibitangaje kuko twari tumaze kuba nk'inshuti magara cyangwa abavandimwe ntabwo nategereje ngo isaha yahita idize kugera kuko ntekereza ko ntacyo kwiga cyari kuba gihari nashakaga ahubwo kubikubwira hakiri kare muri buno buryo bino byose Mike yavugaga niko nanjye nabyumvaga kandi koko byari ukuri aya nanjye yari yo marangamutima yanjye akomeye kuri we nahise muhagurutsa kuri iyo ntebe ndamuhobera arangije mu kumpobera aranserereza ati nari naratinze kubivuga se ndamubwira nti ninde wakubwiye se ko ngiye ngukunda ko ngiye kugukatira ukumirwa ati ntabwo wankatira ukuntu umpobeye ibi bwabyo birivugira ni ikimenyetso kivuga amagambo aruta ibyo wavuga urakoze cyane ahubwo agakanya tukiri muri bino ngiye kubwira Mike ko mukunda niki nibwo yahisaza ati Ali nkuzingira imyenda se nabaye nk'uwikanga mpita ndikura Mike mbwira niki ni oya weshareka nze tujye kuyizinga kandi merci mpita nsezera Mike nti my bye nyine turi kumwe turaza kuza kongera Mike yarantsetse nuko turamanuka numvaga ngombe ibisobanuro niki ariko mu buryo ntazi namubwiye byose nca bugufi ndamubwira numva nyine nange munabonye Sheri nubwo tugiye gutandukana ariko Mike yambwiye ko nkunda ni kese asa kuza ati wow ndumva ari byiza ndumva mbishimiye nibiki mbona nyine ni ibintu bimushimishije kandi koko nabonaga kuri no nshuro bisanga bimuvuye ku mutima twaragiye tuzinga ibintu byose hanyuma tubisoje nsubira guhura na Mike turaganira biratinda yanyeretse uburyo azajya zari imwe mu mwaka mu gihe cy'imyaka itatu anambwira nyine ko ayo masomo agiye gukomeza azayasoza mu myaka itatu ni imyaka n'ubundi nanjye nari nsigaje kuko nagombaga kwiga indi itatu yagombaga kwiyongera kuri uwo ngo nari nsoje twahise dutangira gupanga ibintu byose akajya nyuzamo akanandika bimwe na bimwe Mike yarankundaga narayibonaga cyane mu maso yanjye nari nishimye bikomeye uri munsi y'ibintu byiza byambagaho naravugaga nti kubera iki koko mama atari hano ngo umwereke ibintu byiza cyane biri kuba mu buzima bwanjye Mike yaje kugenda nanjye njya mu wa kabiri nize nshyizeho umwete ariko ubwo inzu yanjye nayo yari iri mu bibazo marume yashakaga kuyitwara nyuma y'imitungo yose yari yaratwaye n'inzu yashakaga kuyongeramo ibi byose niki yari abizi kandi nyine kuko yari afite umukunzi ntacyo byari bintwaye na kimwe kuba namubwira uko niyumva nta kibazo cya Mike numvaga tugifitanye Mike WhatsApp yakomeje kuduhuza kandi uru rukundo rwacu rwabaga rwiza uko iminsi yahitaga n'indi gataha nakomeje kwiyitaho amagambo ya animatrice na mama yakomeje kunkurikira igihe kinini kandi na animatrice twakomeje kuba inshuti nubwo yari muri Amerika aho yari yarashatse twaravuganaga cyane buri kimwe cyose yarambwiraga nanjye nkamubwira uko niyumva naje no kumubwira ko nsigaye mfite umukunzi witwa Mike nawe uri hanze uri mu masomo kwiga animatrice kenshi yarambwiraga ati
kandi Aline uzakomeza umukobwa mwiza witonda rwose mwana wanjye ntuzahinduke bya bibazo by'iwacu byakomeje kuzamba marume none yagiye kundega kw'inzu ya mama yansigiye nayaze kwitwara ibingi byaje kutugeza mu rubanza urubanza nari buze kuza gutsinda kuko impapuro zose nari nzifite umunsi wa nyuma nari no gutanga ibimenyetso impapuro naragiye aho nari narazibitse ndazibura nashatse ahantu hose impapuro ariko ndazibura kopi nari narahaye Niki naramubwiye nti Niki wandebeye za kopi z'impapuro zo mu rugusha kw'inzu bagiye kwitwara ati izo mpapuro ziriye ko ntazo ndi kubona twarazishatse hose turazibura mu rukiko kuko nyine hakora ibimenyetso nabuze impapuro inzu ya mama wanjye inzu yanjye mama yansigiye kimenyetso cyonyine cyaduhuzaga birangira maruma gitwaye inzu yacu arayitwara mu mutima ntabwo kubyakira byanyoroheye kuko nibwo noneho nemeye ko mbuze burundu umubyeyi wanjye nicyo navuga ko cyaduhuzaga ari cyo iyo nzu nikiyambaye hafi ibyo byose mbibwira Mike arambwira ati humura nzagufasha kurangiza kandi humura uri mu mwaka wa nyuma ibi byose rwose bizagenda neza gusa muri njye utakaza ino nzu byanteye agahinda kadasanzwe siporo nakundaga nahise nzireka kwitaho mbivaho ndetse ntangira no kwibaza n'ubundi mbere yo iki gusa iyo navugaga gutya na Mike yanyibutsaga yuko ubuzima ndimo bizarangira kandi ko buzagenda neza yanyibutsaga yuko atindijwe no kuza kugira ngo nge nawe duhite twibanira ibyo koko narabyumvaga gusa agahinda nibwo muri kino gihe nongeye kukumva nyuma yo kurangiza amashuri yanjye nyuma yo kurangiza kaminuza nagombaga gutegereza igihe gitoya Mike kugira ngo aze maze tubashe kubaho mu buzima bwiza nge nawe twishimye narangirije ku manota meza cyane nuko ndangije ntegereza Mike kugira ngo azave hanze maze twongere twibanire gusa nkimara gusoza nikwe nubwo twari twariganye hari amasomo menshi yagombaga gusubiramo ibyo rero byatumye aba ari ku ishuri ariko kandi kenshi akaba ari mu rugo umunsi umwe nikubwa yari ari mu rugo iryo joro ryose naraye mvugana na Mike ambwira ukuntu agiye kuza noneho tukibanira ubukwe bwacu ko buri hafi mbese twavuze byose Niki ananyereka yuko nawe byose yabikunze ubyibuke kandi kuko nge na Niki twari duhuje ubupfubye nicyo cyatumaga numva ntamuvaho na gato kandi nageragezaga kumuhinduraho nabonaga afite imico itari myiza ubwo rero uwo munsi numva nenda kwishima ariko n'ubundi ntishimye birenze nagiye kubona mbona umuriro urabuze nari mvuye koga mu maso amavuta aho yarari nari impazi nari nacanye gatoroshi maze ndangije mpamagara Niki Niki arambwira ati ndaje ngiye muri toilette ndabona umuriro ubuze icyo gihe naragiye ncana gatoroshi ka telefone ngenda nkura mu mavuta maze ntangira kwisiga mu maso gusa ariko mu mavuta numvaga harimo akantu k'impumuro naza kariko ntabwo nabitinzeho cyane kuko naketse yuko wenda ahara no mavuta yaba yiriwe ku idirishya izuba ryaya kubisemo nyimara kwisiga ibiganza byatangiye kundya numva ndashaka kwishima umuriro wahise uza ku kanya Niki nawe ahita yinjira tisha uzuko ibiganza biri kundya sinzi ukuntu bimeze Niki yahise aseka inseko ntazi ikintu nayigereranya nacyo yahise aseka inseko imeze nka sekibi neza mu maso ye mbona ahindutse undi muntu arangije arambwira ati ni ibiganza byonyine biri kukurya aka kanya numvise koko no mu maso handiye batutse amazi ntangira gukaraba mu maso ni Niki none si n'ibiki biri kumbaho ko ndeba bidasanzwe Niki yarambwiye ati humurura bimenya ntago biri busaba iminota itanu nundi se kuri kundeba gutyo niko namubajije arambwira ati akimara guseka iyo nseko nikoze mu maso ndangije manura inyama neza mu maso yanjye hari hatonyotse narebye ibiganza byanjye nabyo bitangira gutonyoka ndimo ndabireba ndamubwira nti Niki nibiki bimbayeho Niki ati yego uzi ko wamutukora aka kanya konyine ye uziko bya bintu biri serie wow ku Mike mugiye gukora ubukwe kuwe na Mike mukora ubukwe aka kanya nabwo nari nzi ko ndi mu nzozi undi mukobwa twari twariganye
wakundaga kuba ari kumwe na Nick nawe kenshi yahise azayirukanka tali Aline sha mana yanjye uziko byarangiye numbwire ko natinze ndababaye cyane ibintu birandenze nanjye nari mfite ikizamini ariko numvise Nick arimo arabyivugisha yuko ari buze kuza kugutega side mu mavuta amavuta wisiga mu maso yari yavuze yuko ngo ari buze kubikora ngo Mike atazakumenya none kuko natinze byabaye uyu mwana w'umukobwa yatangiye kwicuza impamvu ataretse ikizamini ati koko kuki naretse ikizamini ngo nze tube turi kumwe koko bino bintu nkoze ni ibiki yakomeje kwicuza atari ko nubwo narinze ahantu usiga yuba ati nshobora kuba natinze mu nzira nari mfite uburibwe bukomeye mu maso n'ibiganza naho nakoraga hose byamaraga nk'umunota umwe gusa naho hagatangira gutonyoka Nikeri yavanze ibintu n'amavuta yanjye ibyo yararimo kwita side yarongeye araseka areba Lili aramubwira atari kumwembi muri bicucu ubwo mamona Mike namureka ukajya gushakana nande mu buhe buryo se iki gihe nabwo hangahandi Keisa ambwira ati none se ubundi iriya nzu y'iwanyu batwaye wahoraga wiratana ngo inzu nyoko yagusigiye utekereza yuko nta kopi naba mfite ugatekereza yuko nawe ipapuro byawe wabibura gutyo gusa ukumva ko ari ibintu bishobora kwikora njyewe Mike nakubwiye ku munsi wa mbere nkubwira ko uriya muhungu mukunda mubwira ko kandi ngomba kubana nawe ibyo bindi wizanishwaga byo kwivugishwa ngo ukundana nawe ngo mumaranye imyaka ingahe ngo itanu ibyo se ni ibiki ibyo ni ubusa cyane cyane imbere yanjye ibyo ngibyo nyimara kubyumva nikubise hasi byarandenze nakangutse ndi mu bitaro Riri ni warura aho ngaho yari yanemeye kundwaza isura yose bari bayipfutse Mike twaravuganaga byose ne nabimubwiye yagize umujinya mwinshi ashaka no guhita za gusa ndamubwira ni humura ameza nusigaje ngurangize n'amashuri yawe ntabwo yatumuza none ahamize neza rwose nta kibazo ayo majoro ndi kwa muganga ntabwo narinzi birimo kumbaho gusa ndibuka yuko nanyuzagamo nkaseka abaganga bakaza kundeba iyo bangiragaho nahitaga ndira kugira ngo batanjyana no mu bindi bitaro byo kumvura n'indwara zo mu bitekerezo ameza abiri yose nayamaze ndi kwa muganga mvugana na Mike bisanzwe Nick naje kumva yuko ngo arimo araburana ngo polisi yasize muta muri yombi ari matrice cyakoze nawe namubwiraga byose nawe yakomeje kumvugisha nubwo tutavuganaga umunsi ku munsi ariko kandi bambaye hafi baragerageje umunsi bansezeriraga rero nibwo bambwiye kwireba mu ndorerwamo ya sura nakundaga wa mubiri nitayeho kuva mvutse wari wabaye inkovu amaso yanjye nayo yararwaye birumvikana yisahura n'ibibazo bikomeye nkimara kwibona nanjye ubwanjye narikanze ntabwo nari ndimo kwimenya naraturitse ndarira cyane abaganga baranyegera bati shimira imana kutapfuye shimira imana kukiri muzima hari impamvu yatumye urokoka hari impamvu ibyo bibazo byakubayeho byabaye kandi rwose humura bizagenda neza Mike nayo namubwiye ko turi buze kuza kuvugana kuri video call ariko nyimara kwireba nahise mvuga ni ntabwo byashoboka ko nge nawe tuvugana nabimwandikiye muri message twasohotse mu bitaro riri ashaka kuza ngo tube turi kumwe ariko ndamuhakanira ndamubwira ni ntabwo bishoboka warakoze cyane kubgabura kimwe cyose iyo nza kuba hari ikintu ufite nari kukiguha nonaha nibabwire yuko ibyakurikiyanga ntabizi nimuze kumva yuko ari ukubabeshya ibyo nanjye mbibona mu mafoto gusa nanone naje kongera kwisanga mbyutse ndi mu bindi bitaro ibitaro ariko bitandukanye nibyo nari ndimo ntabwo nari nzi umunsi turiho cyangwa igihe byari ibintu bidasanzwe narahindukiye mboni sura nzi nabonye uwo muntu ari Mike wari unyicaye imbere yarandi ruhande narikanze cyane ni Mike yarishimye mbona zinza amarira mu maso ati birakunze cyangwa ndi kurota uranyibutse ni none sinakwibagirwa gute Mike nari ntaramenya neza byose ndangije mbabajije Lili nti Lili kuri hano nyamagara iryo zina Lili nawe yarishimye ati nanjye uranyibutse natekereje ahantu nziriri nongera kwibuka yuko muzi kwa muganga cyagiye narahiye mu maso nongiye kwibuka yuko nahiye nikora mu maso kuko numva harimo inkovu nyinshi ndi kwikoraho nongiye gushaka kwirukanka ariko baramfata Mike yarambwiye ati wigenda ndi hano kubera wowe
tumaze andi mezi menshi hano kwa muganga Aline ndakwinginze mbabarira rudasubiraho waruri namubajije aho narindi nti narindi hehe yambwiye yuko namaze igihe ndi kwirukanga mu muhanda kwiyakira noneho byarananiye nararize noneho ndabuhuka ntega amatwiriri yanyeretse amafoto kuko yarabizi yuko ntazabyemera nimara gukira yanyeretse amafoto ndi mu muhanda ndimo ndabyina ndimo ndasakuza anyereka yo nayo ndi kwirukanga ku modoka anyereka amafoto ndi kwa marume wanje nagiye kumutuka ndimo kumubwira ko gomba kugarura inzu y'umuryango wanje anyereka amafoto ndi kumva ya mama nandi mafoto ndundi muntu nangiye umunsi ntazi uwari we ibi byose ni byabaye hagati y'icyo giye cyose cyagiye nasohokaga kwa muganga w'uruhu na kino giye mbyuka nisanga muri bino bitaro bahise bambwira yuko bino bitaro ndimo ari by'abantu bafite ibibazo mu bitekerezo abantu bafite agahinda gakabije abantu kwiyakira byananiye uyu munsi nyimara kurira no guhora nibwo Mike yarahise ambwira yuko yanaburanye yanzu ya mama ikaba yarangarutseho yambwiye yuko gutsindwa byari byaravuye kuri Niki wari warahisha ibyangombwa maze anambwira yuko Niki bamaze kumufunga ko kandi rwose banamukatiye yanambwiye yuko kandi akinkunda urukundo yankundaga nubwo muri njye nirebaga nkabona ameze nk'igisimba uko nabitekerezaga ariko yambwiye yuko ibyo byari bigaragara inyuma ku cyambere ari mu mutima Mike byaramugoye kongera kunyumvisha yuko twakundana kuko ntabwo numvaga yuko nkwiriye gukundana n'umusore mwiza nk'uyu mvuye ahanga kwa muganga naratashye njya mu nzu ya mama nyimara kwigeramo byarandenze ndongera ndarira nibwo ukuntu njyewe na mama twahoraga tubwirana amagambo meza turi kwirebera muri yandorerwa mu nyiri muto maze nibuka ya magambo mama yajyaga ambwira ati njyewe nawe turakomeye ubuzima uko bwaza bukomeye kose tuzakomera cyane kuburenza nibutse andi magambo yose mama yambwiraga ati mwana wanjye nge nawe turi intwari nta kintu na kimwe cy'ubuzima gishobora kutugora kuko ubuzima tuzarwana nabwo icyo ari cyo cyose kizaza hagati yacu nge nawe ubuzima tuzabunesha kandi tuzabutsinda amagambo ya mama yakomeje kuntera imbaraga icyo gihe ndi kwireba ndetse ni nkabona ndimo kumurira muri ndererwamo nashimye Mike cyane kuba yaraburanye maze inzu yacu ikatugarukaho naravuze ni mama aramutse ari hano yakwishimira ko nkuri kimuri kano kanya nahise ntekereza ko mama yakwishimira kumbona mfite ubuzima bwiza cyane nishimye kandi nkundana n'umuntu nkunda umuntu nanjye nkunda nahise mpamagara Mike kuri telefone musaba kujyana nayo muri siporo hanyuma tuvuyeyo yongera kunsaba yuko namukunda hano nanjye ndabyemera kupre yacu nimwe muza abanyamakuru batangarira bahora badusaba gutanga ibiganiro by'uburyo twahuye ndetse nuko twakundanye njyewe ndi ikimenyetso cy'uburyo umuntu yakundwa kandi ubundi we yiyumva nk'utari uw'igikundiro nize ko ubuzima bwose ku isi bwahinduka mu kanya gato cyane ibintu utazi kandi bikaba byahita biba muri ako kanya nemeye n'umutima wose ko urukundo nyarwo rubaho umunsi Mike yanyerekaga yuko ankunda nyamara njye ubwo nibonaga naribonaga nk'ikintu kiri aho ngaho kintu kidasobanutse kandi wari umusore mwiza abantu benshi bakunda n'abakobwa benshi bakwishimira gukundana nawe harabura igihe gito cyane ngo njye na Mike tubane kuko invitation zamaze gusohoka Mike ndamukunda cyane mukundana n'ibyanjye byose kuko mukuri iyo hatabaho urukundo rwe ntabwo nzi biba byarambayeho animatrice nawe mu biruhuka zinaha kenshi abaje kundeba abaje kureba umukobwa we ni gutya nyita animatrice na Mike barahuye ndetse barahuza n'ababeshye muri ngiye mba ntekereza yuko ari abamarayika mama wanjye yohereje kuko yaba ari ikayi yatumye nge na Mike tuvugana bwa mbere ndetse n'urupfu rwa mama rwatumye nge na animatrice tuba inshuti cyane ibyo byose bifite aho bihuriye na mama buri munsi yo ndi imbere y'abantu ndimo ndababwira yuko ubuzima bushobora guhinduka kandi ko bakwiriye kwiyakira numva nishimye numva ntekanye numva ko ari impamvu itumye ndi hano ku isi kandi nkumva ndanyuzwe tugize ku musozo w'inkuru yacu y'urukundo ya none inkuru nsoza ngushimira cyane kuwafasha uyu mwanya wose warangiza ukayikurikirana buri muntu wese ashobora gukuramo isomo rikomeye yakwifuza gukuramo ariko kandi isomo ryoroheje buri muntu wese yabasha kumva nuko ubuzima uko bwa bumeze kose abari impamvu ibyo bintu birimo birakubaho kandi mu gihe cyose ugihumeka mu gihe cyose ukiri hano
uyu mwari kukibasha kumva bino hari impamvu ya byose ntuzihebe ntuziyange ntuzumve yuko ataye agaciro kubw'ibibazo by'ubuzima uko ari igihe kizagera maze ubone yuko ibintu byiza cyane byakubaho hari impamvu ya byose wakoze cyane ugufata uyu mwanya wose warangiza ukabana natwe mu nkuru y'urukundo ya none nk'ibisanzwe ukaba wari kumwe nanjye abayo Yvette Sandrine